Ariko nataribagirwa izo mboga tugiye kwiba tubwaze kuzirisha. Turazirisha iki? Amano. Nese urumva warajije. Urisha amenyo nyine. Ariko tekereza aho umucuruzi wariye asigaye afite kawunga iryoshye kandi utuye ku musoro ntabwo byakwagutse kwica n'izo mboga wenda. Ugira ibyo isahura agasahura nuze. Ariko naje reka tugende. Je wundi nuze reka imasi bamukiye muri humye gato. Bamuhaye amabere ya nyina da. Ntarebe reka tugende nabi. Reka tugende nabi. Tugereyo we. Wazibonye nawe kwibwira wazibonye kwa T-Breaks yongeye izi zose ni avocado wazibonye nangaza nanga kubera rangira ukuheretse ugiye kurira ngiye kurira urakurira imbere wese wahuriye. Okay kamubwire rero kamubwire umuntu uri bwurira arafata avoka nyinshi kurusha undi. Ngo avoka nyinshi Yobe mumu. Fata avoka zo ndatwara nyinshi da ahubwo fata uyu so ata tabitindaho ahubwo fata imanura naribi iyi iragenda no gushya bro. A few moments later. Ivoka yora. Voka ni gisore. Ngoma tugende tugende. Gira vuba. Tugende. Ndafashe. Nyange. T-Breaks nahundi se wa. Wapi? T-Breaks dore n'uyu nguyu. Run. Ko ni njyewe. Barakishe noneho. Hari izo mboga nyinshi bashakaga. Bamwe bazigwesha. Hari ijambo rimwe nshaka gusiga mbabwiye. Mumbabarire, sibyo mutubabarire, mukore subscribe. Like ndashaya ntimwibagirwe ndashaya. Mutubabarire we. Mukore like. Turabasabye. Subscribe ndetse na share. Ukande ku nzogera ntubyibagirwe. Turabasabye.